ubusanzwe umugore ukunda umugabo we abimugaragariza mu byiyumvo bye cyane, kuko buri rukundo rwihariye rero ni nako n'umugore ugukunda azaba yihariye mu byo azagukorera byose wowe mugabo, ariko nyine akabikora atizigamye. Ndabasuje kandi bayi kaze mu kiganiro Ruganze cy'umunsi wa none. Buri mugore wese ukunda umugabo we agaragaza ibimenyetso ngiye kubabwira. Bayi kaze, njyewe ndi Muhire. Umugore ni umutima w'urugo nk'uko nyine tujya tubivuga. Urugo rutarimo umugore w'umutima nta mutima nyine narwo ruba rufite. Niyo mpamvu ujye ushaka umuntu ugukunda by'ukuri, ugomba guhera kuwo mwashakanye. Niba gukunda rero hari ibimenyetso uzabona na ugahita wibwira nyine ko agukunda koko byanyabyo. Ikintu cya mbere, agufasha mu buryo buhoraho ndetse akaba no mu byawe. Niba ahora mu bintu byawe yumva byatera imbere, yumva wabo wa mbere muri byose, menya ko uwo nguwo ari we wawe kuko aragukunda cyane. Uyu mugore azagufasha by'umwihariko mu mpano zawe. Mu gihe ugize ugutsindwa kandi mu byo wakoraga, azaba uwa mbere mu kugufasha gutangira inzira nshya. Azakuguma iruhande, ajya guha impanuro ndetse aguhumurize. Icyo ni ikimenyetso gikomeye cyane azakugaragariza. Ikimenyetso cya kabiri, agutega amatwi atuje kandi akakumva. Umugore ugukunda cyane by'ukuri, iyo murimo kuganira ufite ibyo urimo kumubwira cyangwa se kumugezaho, agutega amatwi rwose ukabona ko ari no kukumva abikuye ku mutima. Uyu mugore yumva intekerezo zawe, ibyiyumviro byawe, kandi ntabwo azagucira imanza. Uyu mugore aba yumva mwaba hamwe muri buri kimwe cyose. Iki nacyo ni ikimenyetso gikomeye azakugaragariza. Ikimenyetso cya gatatu, akora ibikorwa bikavuga. Abahanga mu by'imibanire bavuga ko burya ibikorwa bivuga kurenza amagambo. Mu rukundo agakorwa gato cyane gakura kuri volume y'urukundo kakayizamura hejuru cyane. Niba ufite umugore ugukorera ibikorwa by'urukundo agutunguye, uwo niwe wawe, menya ko waguye ahashashe rwose. Ikintu cya kane, arakubaha cyane. Ukunda uramwubaha. Uyu mugore azakora uko ashoboye kose akubahe kuko nyine aragukunda. Ntabwo aba yumva hari uwagusuzugura. Uyu mugore kandi azubaha ibyo ujyamo byose, aguha umudendezo nk'umugabo we. Ikintu cya gatanu, ashyira imbaraga mu rukundo rwanyu. Umuntu ugukunda by'ukuri ashyira imbaraga zose mu rukundo rwanyu mwembi. Nuganira n'umuntu ukundana n'utamukunda nk'uko wowe ukundwa, wowe uzabibwirwa n'uko azakubwira ko ari we ushyira imbaraga nyinshi mu rukundo, kandi kenshi aba ari umusore cyangwa se nyine umugabo. Ariko nubona umugore ari we uri gushyira imbaraga mu rukundo, ikintu cya gatandatu, yarakwakiriye ndetse arakubabarira. Umukunzi wawe arakumva cyane cyane iyo wakosheje ndetse akakubabarira. Urukundo rusaba ko babiri bafashanya. Niba umaze kubona ko agukunda, ni ngombwa ko nawe umukunda cyane maze mugakundana urukundo rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganze, nawe njyewe ndi Muhire. Kora like nimba wakunze iki kiganiro, kora subscribe nimba utarayikora cyangwa se utwumvishe bwa mbere, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tubategurira, byaba ibijyanye n'imibanire ndetse n'ibijyanye n'ubuzima, cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe. Byose nta handi wabisanga uretse hano kuri M250 TV, ibiganiro tubagezaho buri munsi, mbese umunsi ku wundi. Naho ubutaha, ciao ciao.